ubundi bende guca murabizi ndabizi cyane rero ndagira ngo mbamenyeshe ntimumfatirane n'umujinya mfite uzi neza ko kandi se nakoze ntega amatwi wumve uzi ko bari abahungu Emile na Kamarade bakubise wa muhungu wanjye haka bakamwambura imbunda Yezu we baba data ariko mana nyo yo wowe tatu we imbunda yawe niyo mpamvu rata niyo mpamvu ariko mana nzaruhuka ibi bibazo bigenze gute nibaje bakatunigira hano mu nzu bakadutera ibyuma bakadushiraho imbunda kumbi yaba data we niba bayifite noneho baraza baturase burundu byose birarangira ko Imana noneho baza bareba umutwe wa Fabiola nta n'ikindi kintu bareba uretse impanga ya Fabiola araraza agatunga imbunda ku mutwe wa Fabiola Kamarade akaza agatunga Fabiva muri ayo magambo yawe ubaka kanya ikintu kindaje ishinga n'icyo ngicyo ariko mfite byinshi mu mutwe tubaragize se bari abahungu bafite imbunda yanjye urabizi ko nari mfite imbunda nawe muhungu afite imbunda ariko uriya muhungu iyo yari afite yari yayikodesheje iyo bafite aka kanya niyo yanjye rero ese bihuriye no kwicara ugatekereza ku nzu yacu bafite imbunda isaha n'isaha ari uwo batahenesheje hejuru hasi babagezeho n'imbunda ariko sha wabyihoreye ikintu kibabaza kigatera agahinda nta wundi ni mu hano ku gatwe ka Fabiola njye nayo n'ikintu nacumuye muri iyi si none nawe uri muritegereza igisenge cy'iyi nzu menye uri bukibambureho ubu rero Fabiola ikintu gihari ni kimwe sibyo mbere na mbere ngiye gushaka ukuntu bari abahungu mbakuraho imbunda uri kumva ngiye ndanashyiraho buri kimwe cyose kubera ko byanze bikunze nta nubwo bazi no kuyikoresha bayikoresha mu mafuta atabaho yego bashobora no kugenda bagapfumura banki ugasanga bibye banki kandi bikajya ku mutwe wawe ahubwo se wabahize ukabica sirangigera noneho nzifashe ntabwo zibabarira gusa noneho ntabwo byoroshye iyo operasiyo ngiye gukora ariko rero tukiri aho ngaho nkubwiza ukuri Fabi uvuze ngo iki yego nyagasani ndavuze ngo bapfuye boga kubwa n'umuruho ni bapfe bo nega amatwi rero noneho nkubwire tuvuge are ndi umugore mwana ngareka mpindukire rekura basaho ayayayay ubu iyi saha usibye ibyo by'imbunda byivanzemo yego ntabwo mbuzanita nasubira mu bwoko mwami urukundo rwawe rurenze byose rwaranjumbushije igihe nari ndambiwe nari naratakaye mu nzira y'umwijima ariko uranyegera unyereka umucyo aho nanyuze hose wambereye urumuri wampaye icyizere ayo kongera kubaho ubu umutima wanjye uravuga nti Yesu uri byose kuri jye urukundo hora rurarenze rurarenze imipaka yose ruwanshumbushije rwansezereye mwami zahora ngushima iteka
mpinduka inshuro nyinshi, ariko wowe mwami urahoraho. Aho abandi banyibagiwe, wowe warankunze kurushaho. Wampaye amahoro ntabonye handi, wandemeye ng'umwana wawe. Mubonda utabandi bose, urampa ikuzo ry'ubuntu wawe. Urukundo rwawe rurandemye, rurarenze imipaka yose, rwanshumbushije, rwansezereye. Mwami nzahora ngushima iteka. Iyo umutima wanje uremerewe, urampa ituze yura umutima. Iyo mbona ibihe bitameze neza, urankumbuza ko uri hafi. Wambereye inshuti y'ukuri, itajinsiga niongozi kosa. Nzakuririmbira hose nzaba, kuko ineza yawe yandengeye. Urukundo rwawe rurandeye, rurarenze imipaka yose, rwanshumbushije, rwansezereye. Mwami nzahora ngushima iteka. Iyo nzibuka aho wankuye, amaso yanje yuzura amarira y'ibyishimo. Wandemye mu mukungugu w'icyaha, unyambika imyenda yera y'agakiza. Nta kindi nagereranya n'ubuntu bwawe, n'impano itagira igiciro. N'iteka ryose nzavuga nti, Imana yangu irakomeye. Urukundo rwawe rurandemye, rurarenze imipaka yose, wanshumbushije, wansezereye. Mwami nzahora ngushima iteka. Ijambo ryawe ni umucyo w'inzira, ambiriyo rinyobora mu nzira z'ubugingo. Iyo isi nyigisa n'amakuba nyugarije, ijambo ryawe rirankomeza nk'inkingi. Uravuga bikaba, urategeka bigakorwa. Nta jambo ryawe risubira ubusa. Nzi neza ko ibyo wavuze bizaba, nicyo cyizere cy'umutima wanjye. Sagarara ku ijambo ryawe.
ibigeragezo binyugarije, ijambo ryawe rimpumuriza, rimbwira ngo ndabana nawe humura, maze umutima wanyu ukagira amahoro. Nzi neza ko imisozi ishobora kwimuka, ariko isezerano ryawe ntirizahinduka. Imvugo yawe irandemya buri munsi, niyo ituma ntazacogora. Nzahagarara ku ijambo ryawe, ndatoyonza atinya, kuko uri kumwe nanjye. Wambwiye ngo tutinye mwana wanje, kandi nzi ko uri Imana y'ukuri. Mwami wambereye indangare y'ukuri, uramfata ukuboko nk'umwana wawe. Nubwo inzira iba ndende kandi igoye, uramperekeza kugeza ku ntsinzi. Nzi neza ko amaherezo ari meza, kuko uvuga ukuri kandi ukabikora. Niyo ibihe bihindutse byose, urukundo rwawe ntiruzashira. Nzahagarara ku ijambo ryawe, ndatayoza atinya, kuko uri kumwe nanjye. Wambwiye ngo tutinye mwana wanje, kandi nzi ko uri Imana y'ukuri. Nzagushima hose nzajya, ndirimbira icyiza ryawe buri munsi, kuko ijambo ryawe riranesheje ibinyoma, rimpa ibyiringiro n'amahoro. Nubwo sinyita umusazi, nzahagarara ku byo wavuze, kuko nzi neza ko ijambo ryawe ari ubuzima, kandi rizandinda iteka ryose. Nzahagarara ku ijambo ryawe, ndatayoza atinya, kuko uri kumwe nanjye. Wambwiye ngo tutinye mwana wanje, kandi nzi ko uri Imana y'ukuri. Mwami urukundo rwawe rurenze byose, waranshumbushyije igihe nari ndambiwe. Nari naratakaye mu nzira y'umwijima, ariko uranyegera unyereka umucyo. Aho nanyuze hose wambereye rumuri, wampaye icyizere yo kongera kubaho. Ubu umutima wanjye uravuga
ndavuga ndi Yesu uri byose kuri je. Urukundo rwawe rurandemye, rurarenze imipaka yose, rwanshumbushije rwansezereye. Mwami zahora ngushima iteka. Nabonye isi binduka inshuro nyinshi, ariko wowe Mwami urahoraho. Aho abandi banyibagiwe, wowe warankunze kurushaho. Wampaye amahoro ntabonye ahandi, wandemeye ku mwana wawe. Nubwo ndaruta abandi bose, urampa ikuzo ry'ubuntu bwawe. Urukundo rwawe rurandemye, rurarenze imipaka yose, rwanshumbushije rwansezereye. Mwami zahora ngushima iteka. Iyo umutima wanjye urandemewe, urampa ituze rinyura umutima. Iyo mbona ibihe bitameze neza, urankumbuza ko uri hafi. Wambereye inshuti y'ukuri, itajya nsiga niyo ngozi kosha. Nzakuririmbira aho hose nzaba, kuko ineza yawe yandenge. Urukundo rwawe rurandemye, rurarenze imipaka yose, rwanshumbushije rwansezereye. Mwami zahora ngushima iteka. Nzibuka aho wankuye, amaso yanjye yuzura amarira y'ibishimo. Wandemye mu mukungugu w'icyaha, unyambika imyenda yera y'agakiza. Takindi nagereranya ng'umundu wawe, n'impano itagira igiciro. N'iteka ryose nzavuga nti Imana yanjye irakomeye. Urukundo rwawe rurandemye, rurarenze imipaka yose, rwanshumbushije